uyu mwanya rero ni wa mwanya w'ikiganiro umenya reka rero ntangiye mbasuhuza mbifuriza kugubwa neza mwese abakunzi bacu aho mudukurikiye muherereye ku mpande zitandukanye z'igihugu reka rero mbabwire yuko uyu ni wa mwanya w'ikiganiro umenya njubasuza ni Mimi Fabiola nkuko mwagiye mubidusaba uyu munsi tugiye kuganira kubijyanye na Groupe sange cyangwa se ubwoko bw'amaraso habaho groupe enye hari groupe ya A abantu bagira groupe ya A baba bafite imiterere yabo ndetse n'imico yabo abandi rero nabo bagira groupe ya B nabuza abasa imico yabo ndetse n'imiterere yabo abandi bantu rero ngo ni abantu bagira groupe ya O rero ngo bagira groupe ya O ngo i groupe uzasanga ari abantu benshi cyane ngo bahuriye kuri groupe kandi bagiye bafite basa nk'abafite imicimwe ibyo ni byavuzwe n'abahanga bagiye batandukanye cyangwa se bakoze ubushakashatsi bwimbitse abantu rero bafite ubwoko ngusasanga ari abantu nyine n'abantu bazi kubana n'abandi n'abantu rero ngo bakunda rwose gusika n'abantu bakunda kwishima n'abantu ikindi nakubwira bakunda imikino itandukanye n'abantu rero ngusanga bakunda indirimbo bakunda filme ndetse n'indi mikino igiye itandukanye ikindi ndakubwira kuri aba bantu ba groupe O ni abantu rwose usanga batajya bananirwa mu buzima bwabo bwa buri munsi usanga rero uyu muntu wa groupe O ni umuntu ushobora gukora ibintu byinshi kandi akabikora mu gihe gito kandi rwose akabikorana umurava aba bantu rero b'iyi groupe ni abantu batajya bakunda kunanirwa cyane ni wa muntu ushobora gukora isafari akaba yajya kurangura akavayo akaza gacuruza ni wa muntu kandi ushobora gukurikirana nimba ari nk'umubyeyi ashobora gukurikirana inshingano z'abana mu rugo ashobora gukurikirana inshingano z'akazi ashobora rero kuzinduka cyane yaryama atinze kandi ntibigire icyo bimutwara ngo usange wenda aririrwa asinzira mu kazi cyangwa arwaye umutwe aba bantu rero ni abantu badakunda kugira umunaniro ukabije ariko nanone reka mbabwire yuko abantu mufite groupe nanone nubwo mudakunda kunanirwa cyane ariko nanone mwabyirinda cyane kubera ko ngo iyo munaniwe cyane ushobora gukora ikintu kidasanzwe bivuze rero ngo kunanirwa cyane kuri mwe ntabwo ari byiza kuri aba bantu ba groupe O n'abantu bazi gutega amatwi abandi yaba ari muri business yaba ari no mu buzima busanzwe uzasanga ari umuntu rero ufite impuhwe uzi gufasha abandi ugira urukundo mbese ni umuntu ufite umutima wagutse ikindi ndibukubwire kuri aba bantu bafite iyi groupe nuko nanone uzasanga ari abantu nakita nka default ni abantu bakunda kujarajara mu rukundo uzasanga rero nimba umukunda rwose akundwa n'abantu benshi hari umuntu ukurura abagabo cyangwa se hari umuntu ukurura abasore ngo usanga rero iyo uri umukunzi we ufuha rwose ni ikintu kikugora cyane kuko akunda kubana n'amagurupe menshi agiye atandukanye ni wa muntu rero umenyera ahageze vuba bivuge ngo no gukundwa ni ibintu byoroshye cyane rero iyindi defo nakubwira nuko mu guhemuka biroroha kubijyanye n'urukundo kuba yaguca inyuma biroroha kuko ni umuntu ukunda gukurura abantu mu buryo bworoshye ikindi nakubwira karate yabo ni abantu bazi kwihangana bazi gutega amatwi kandi ni abantu bakunda umurimo ni abantu rero ngo bazi no kubaha abandi kandi bakunda no kuba bamenya kubana n'abandi neza ikindi rero nakubwira cyakarita kuri aba bantu ngo nuko uzasanga pe ari wa muntu w'umunyamurava mwinshi ikindi rero nuko nanone uzasanga abantu bagiriye groupe ni wa muntu nyine usanga azi kuvugira mu ruhame rero nakubwira kuri aba bantu ngo mu kazi ntuzigere ubabaza raporo ndende kuko n'abantu batazi nyine kuba batanga za raporo zitondetse ku murongo neza hoya n'umuntu uzaguha raporo mu ncamake n'abantu batazi gutondeka ibintu ku murongo ngo ku badamu rero ntabwo ari abantu rwose uzasanga ibintu bipanze neza cyane hoya ashobora kuba mu gihe abikoze we
yabipanga mu gihe gito ariko ntaga ari kuzabisanga ku murongo. Reka nanone rero nkubwire uburyo nimbufite groupe wabana n'abandi bafite ama groupe agiye atandukanye, ubwo ni AB ndetse na B. Umuntu ufite iyi groupe rero reka nkubwire yuko umwizerwa kuri wowe yaba ari muri business, umuntu mushobora guhuza kandi mugakorana mu buryo bworoshye ngo ni umuntu ufite groupe ya AB. Nguyu umuntu rero ngo abo mwizerwa kuri wowe ngo muri business ndetse mukaba mwakora mukaje gera kure. Abo bantu rero AB ndetse na O, reka nkubwire ko igihe murimo mukorana umwe aba ari umwizerwa kuri wowe. Ikindi nakubwira rero ngo mukubana n'uyu muntu ufite iyi groupe mugirana urukundo rwimbitse kandi nta buryarya. Ikindi rero nakubwira ku muntu wenda mwabana nawe, ku muntu ufite groupe ya A, reka nkubwire yuko hari ukuntu asa nk'ukubangamira kuko we aba ari ukuntu wowe ugira kavuyo kandi we atakagira. Ikindi nakubwira rero gusanga uyu muntu kugira ngo kuri wowe muhuze bisa nk'ibigorana mo gato, kuko usanga wowe ukunda kugira kavuyo n'akajagari, hari ibyo ukunda we adakunda cyane, ariko nanone ngo ni umuntu wabasha kuba yakwihanganira. Ikindi nakubwira kuri groupe ya uburyo wabana n'uyu muntu wa groupe wa B, mu gushobora kuganira mugaseka, ariko mu bijyanye n'imikoranire ntago ari umuntu mukunda guhuza cyane, ariko mwasigake bitari nka AB. Uyu muntu rero uwa groupe ya O ngo ni uyu muntu byibuza ubasha kuba yakwisanisha n'andi ma groupe mu buryo bworoshye, ariko noneho andi ma groupe kubera indi mico nzagenda babwira ugasanga asa nkaho agenda agira utuntu duke agenda ababangamira. Ikindi rero nakubwira, nimba uri groupe ya O ukabona n'umuntu wa groupe ya O, ngo uzasanga bitapfa guhura kubera ko ushaka kumutegeka, kubera yuko nawe ashaka gutegeka, ngo ari uko n'umudahuza cyane n'umuntu nanone ufite iyi groupe. Ngo rero ngo abantu iyo babana usanga ari utuntu duke duke bagenda bapfa kenshi cyane, kuko umwe asa nk'ugenda areba kode. Iyo rero ni imico igenda iranga ndetse n'imyifatire igenda iranga umuntu ufite ubu bwoko. Ikindi rero nakubwira, nimba ufite iyi groupe reka nkubwire yuko mu bintu bibasha kukunezeza ni igihe uri mu masiporo yatandukanye, ariko uri kumwe n'abantu benshi, uri mu kigare, uri mu bantu benshi, murimo mugenda, nimba ari koga ngo ikintu kikunezeza nuko urimo kogera muri pisine irimo abantu benshi. Nimba uri muri siporo kandi ngo nuko uri kumwe n'abantu nkaho murimo kurushanwa, murimo gukora ibintu bimwe ariko ari benshi. Uyu muntu rero ngo akunda kwishima mu gihe ari muri siporo ariko akorana n'abandi benshi. Reka rero mwese mbashimire, mbabwira yuko kuri bijyanye n'amagroupe agiye atandukanye, ubwoko bw'amaraso nzagenda mbasobanurira mu bice bigiye bikurikiranye, ubwoko bwawe, imyitwarire, uburyo wabana n'abandi, uburyo wakuba wamenya utudefo twawe ndetse na karate, no kuba wasobanukirwa uburyo wabasha kwitwara ku bandi bafite groupe zitandukanye. Reka rero mwese mbashimire abari badukurikiye hano kuri micro za Women TV Rwanda. Naho ubutaha njye nari Mimi Fabiola.